Écoutez, d'abord sur les Kenyans, il ne faut pas oublier que nous évoluons dans un contexte où l'attitude du gouvernement kenyan par rapport à la crise à l'est de la RDC soulève des questions. Premièrement, c'est dans ces contextes-là que cette communication du palais présidentiel est sortie. Aux efforts pour le retour de la paix que nous voulons définitive et durable, de travailler à créer un écosystème de développement dans l'attitude du gouvernement kenyan. Ndagira ngo munyumve neza nitwakibagirwa ko turi mu gihe aho imyumvire ya guverinoma ya Kenya ni ku kibazo cy'ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje kuzamura ibindi bibazo. Ni mu by'ukuri rero ni muri urwo rwego ni naho havuye itangazo rya presidansi kandi mwarabibonye dufite intego yo kuzana amahoro arambye kandi adasubira inyuma. Turashaka kubaka urwego rw'iterambere ruzafasha akarere kose. Imyumvire ya guverinoma ya Kenya ni kubijyanye n'iryo terambere rigomba gufasha abaturage bacu bose b'imbere kandi bikaza mbere ya byose. Ari nako ariko nanone rifasha abaturage b'ibihugu duturanye ari byo nk'u Rwanda, u Burundi ndetse n'ahandi. Nyakubahwa Minisitiri, sinshaka wenda ko biza kudutwara igihe kinini na cyane wenda ko mwongeye gufata umwanya wanyu mu kareka kazi. Ndagira ngo dutangirire ku kibazo gikomeye cyane kiriho ubu ngubu kuko twavuga ko ari intabaza ku byaha bikomeje kugenda bikorwa ariko nanone bikajyana n'umwuga. Nk'ubwo ngubwo Perezida wa Kenya William Ruto aherutse kugena umujyanama uhagarariye inyungu za Kenya Conseil General Goma, nyamara abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bose ndetse n'amahanga bakemera ko agace kafashwe n'imitwe yitwaje intwaro ko bidakwiriye. None se guverinoma yacu yaba yarabifashe ite cyane ni kubijyanye n'amahame y'ubusugire bw'igihugu? Murakoze cyane. Icyambere ni ku kibazo cy'abanyakenya. Turavuga ko wenda turi mu gihe aho imyitwarire ya guverinoma ya Kenya ku kibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo ikomeje kutwereka ibintu dukomeje kugenda twibazaho cyangwa se bidutera kwibaza byinshi. Urwo rero navuga ko ari urugero ruto cyane rw'ibyo aherutse gukora. Urwo rwego nirwo rwatumye iriya nyandiko yavuye muri presidansi yabo isa naho ari ugushaka kudutera ubwoba cyangwa se provocation, kandi ntabwo twashidikanya ku mubare w'ibibazo birigoma uyu munsi. None se Patrick Muyaya, ni muri kuba wenda abanyepolitiki cyangwa se mugashyira imbere diplomasi cyane ku kibazo gisa wenda n'igikomeye cyane, mwebwe mukaba mwarimo gukomeza kuhitamo kubijyana gakeya cyangwa se mu buryo bworoheje mubihuza na diplomasi? Oya uko siko biri, ahubwo icyabaye nuko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wacu ubu ngubu ari muri Madagascar, ariko kandi nubwo ariyo yahise afata iya mbere ahamagara mugenzi we wo muri Kenya kuri telefone kugira ngo amwereke ko tutishimiye habe na busa iriya nyandiko bashyize hanze yo kwemerera uwo uhagarariye inyungu zabo mu mujyi wa Goma. Kandi mugenzi we wo muri Kenya yabwiye Minisitiri wacu ko nk'uko bisanzwe mu myitwarire yabo mbere yo gutangaza abantu ko bazajya noneho babanza kugirwa inama cyangwa se bakabanza gufata umwanzuro ku bahagarariye inyungu z'igihugu cyabo babanje kubitunyuzaho ikinshasa nk'abakonseye cyangwa se n'abandi ba diplomate. Bigomba kujyana n'umuco wo kubanza gutangaza mbere y'uko bafata umwanzuro wo kubemeza mu buryo bwa burundu. Bityo rero rwose twavuga ko uruhande rwacu rwakoze ibishoboka byose. Uravuga ngo wenda bari abanyakenya barabitangaje kandi bari babizi. Aha rero niho dusobanura ko abanyakenya bagira umuco wo gutangaza amazina y'abashinzwe imirimo ya diplomasi mbere y'uko igihugu gishinzwe kwakira abo badiplomate, aha ndavuga kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kitabanje kubyemeza. Uwo ni umuco wabo, ariko kandi barabidusobanuriye ndetse turi kubiganiraho. Ndakomeza wenda mbisobanuriye mu buryo bwa kinyamwuga. Ni mu mategeko ya diplomasi, igihugu kigiye kohereza umudiplomate kibanza kubimenyesha mu nzira zemewe igihugu kizakira uwo mudiplomate. Igihugu cyakira kiba gifite uburenganzira bwo gusuzuma uwo mudiplomate
profile ye, amateka ye, ibijyanye n'amashuri ye cyangwa se wenda n'ibindi bitandukanye. Ni nyuma rero yo kwemeza aho igihugu cyohereza uwo mudiplomate gishobora kumutangaza noneho ku mugaragaro. Ariko kandi mu buryo bwa Kenya bo rero bagira umuco wo kubanza gutangaza abantu bashyizwe ku myanya ya diplomasi, hanyuma bagakurikizaho kugirana ikiganiro n'ibihugu bizabakira. Ni muri ubwo buryo bwabo nyine bwihariye muri diplomasi, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yo ivuga ko bitazabaho muri ubwo buryo. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa RDC yabajije mugenzi we wa Kenya, amuhaye ibisobanuro ko ari umuco wabo, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamenyesheje ko ibi bidakwiriye gukorwa muri iki gihe kuko bishobora kuvugwa nabi mu ruhande rw'abaturage cyangwa se bikaba byafatwa nk'igerageza ryo kudaha agaciro ubutegetsi bwacu, bagakomeza gushyira imbere ubutegetsi bw'iyicarubozo cyangwa se ubutegetsi bw'abanyamahanga mu gihugu cyacu. Ni mu biganiro byose Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihora yibutsa ko amategeko akomeye agenga ibihugu cyangwa se itegeko nshinga rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, amasezerano ya Afurika Yunze Ubumwe, amasezerano y'umuryango w'abibumbye n'andi, katazigera yemera ubuyobozi bushingiye ku ngabo z'amahanga cyangwa se ubutegetsi ko bubaho nk'ahandi hatari mu mategeko. Bivuze ko twebwe tutemera nyine ubwo butegetsi bw'imitwe yitwaje intwaro. Ibyo nibyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yifuza gukomeza kubahiriza mu nzira za diplomasi zose zishoboka. Ibihugu byose byo mu karere byemeye gufasha kugira ngo inzira y'amahoro ikomeze gushyirwa mu bikorwa kandi itange icyizere n'umusaruro. Bityo rero ni mu gihe ibintu biri mu nzira yoroheje, ntibikwiye kugira igikorwa cyangwa se itangazo rishobora kumvikana nk'aho ari ugushyira lisansi mu muriro, bigatera urujijo ndetse no gukoma mu nkokora amahoro. Ce n'est qu'après que nous pourrons formellement procéder à la nomination des nos diplomates. Je pense que dès ces points de vue, la ministre des Affaires étrangères a obtenu des informations du gouvernement kényan, mais elle a aussi transmis nos informations parce qu'il faudrait s'abstenir en connaissant le contexte justement de comment le rôle du Kenya est perçu en République démocratique du Congo, de s'abstenir de faire quelques communications qui risquent de prêter à confusion ou qui tentent à vouloir légitimer une occupation qui est appelée à finir d'ailleurs. Parce que, qu'on ne vous trompe pas, lorsque dans toutes les discussions, on rappelle le respect de la Constitution, de la Charte de l'Union africaine ou de la Charte des Nations unies, nous disons en ce moment-là que dans ces textes, il n'est pas prévu d'existence d'une administration parallèle, il n'est pas prévu une gouvernance par des forces d'occupation. Et donc c'est vers cet ordre que nous voulons nous rendre à travers ces processus diplomatiques et qu'il faudrait que tous les États de la région et d'ailleurs, ils se sont tous engagés à contribuer pour que ces efforts de paix en cours puissent donner du résultat. Et donc déjà, dans le cadre de ce travail sensible, il ne faudrait pas qu'il y ait des actes qui tendent à donner l'impression qu'on veut mettre l'huile sur le feu.